buryo kudense ujye gwemera King Love ayoboye map mujyana injyana mu gikapu twe tukijyana mu bwenge wabibase Nyarugenge nitwe tuyoboye map twe twakoze nk'amapunda kuko twashakaga ayo mapinda habaye ibura ry'ubukado amaniga bura mu kado uyu munsi nuko nk'uburo abapinga tubaha ibiboke imiriri Nshuti bakunzi bamfata ikiganza TV twongeye kubasuhuza nanone nkuko mubimenyereye rero mfata ikiganza TV ni TV ivuganira abantu batandukanye batagira kivugira kazamura abahanzi mu mpano zabo zinyuranye. Nanone rero uyu munsi turi kumwe n'umujyama utikoraho umuhanzi muramubona kuri Raibanize za Danger n'imisatsi ikoze ukuntu mbese murabona ko yateguye. Nagira ngo rero mu gutangira abanza twibwire nyine bya gihanze twibwire kugira ngo twinjire mu kiganiro neza. Shone King Love baby so wayabikomeza gutuma ndikayagura tendo ndifungo wa macho singomesa kwifunakura dicanga kacu uyu munsi nije nawe dicaga soni siyo my not nafashe mu mutwe baby sayirondi nazo wowe baragusa episode nakinye sinzizi mu mutwe turakina no stop baby turakora no stop Shone King Love. Arakoze rero cyane King Love nuko yinjiye ariko ubundi se King Love ni izina ry'ubuhanzi ngira amazina bwitero wayatwibwira ukatubwira naho uturuka. Okay bayita Twinigimana Jerome mbaka mu karere ka Kamonyi umurenge wa Hehugo Nyaruba again. Mwabyumvise roko no ku Kamonyi havuka abahanzi nk'aba ngaba bafite impano nyine ese waba warabashije kwiga King Love? Okay narindi mu gatatu bitewe nyine n'akazi nabanje kujya mu kazi ariko muri iminsi ndasubira school. Wabaye usubitse amashuri ho gakeya ariko urateganya kongera gusubirayo. Ese waba ufite nk'ibihangano bingahe kugeza ubu ngubu kugira ngo twumve ko n'abadukurikiye bumve ko uri umukozi habe hagize n'umuntu wakenera kugira icyo aguterera yagikora aramutse yumvishe ko uri umukozi? Okay ugise ibihangano 8 harimo video 2 yandi nama audio. Okay mu byo bihangano 8 rero buriya buri muntu abafite igihangano akunda kurusha ibindi. Igihangano ukunda kurusha ibindi ni iki? Mundi yo bita no stop nimeruka. Yes. Ubwo rero hagati ya no stop nimeruka ushobora kudaho imwe akantu gato cyane. Kambagubitire yimeruka. Buryo kudense ujye gwemera King Love ayoboye map mujyana injyana mu gikapu twe tukijyana mu bwenge wabibase Nyarugenge nitwe tuyoboye map twe twakoze nk'amapunda kuko twashakaga ayo mapinda habaye ibura ry'ubukado amaniga bura mu kado uyu munsi nuko nk'uburo abapinga tubaha ibiboke imiriri. Mwakurikiye rero nako ngako byo byose n'ibindi bihangano bye mu Misiri imbere azagenda abitugezaho hanyuma tubibasangize. Ese ubundi impano y'ubuhanzi yakujemo kuryari? Okay so ntangiye kuririmba kubitekereza na 16 arimo bikira mu bikorwa ryari? 17 bivuze ngo umaze imyaka hafi 3 uri mu buhanzi urakataje. Ese niki wabwira abandi bajene nkawe biyumvamo impano y'ubuhanzi kuba bahanga ariko bakitinya kujya hagaragara? Okay no gutinyuka kuko kuririmba ni byiza binarubara n'umutima. Okay ukabwira n'abantu nyine icyo ushoboye ukakibereka. Okay buri muntu wese yabishobora ubyiyumvamo wese yabikora nta kibazo. Ese ubundi mu bihangano byawe wibanda kubuhe butumwa niki uririmba we nicyo ubwira abantu? Okay mbamvugira abantu hari ukuntu nyine nk'umuntu aba yarababaye atagira n'umuntu murenganura wenda nibo nyine nge mbaca kuvugira tu. Hanyuma rero hari ikintu abahanzi muri iki gihe bibandaho kuririmba urukundo ese ibyo bimeze bite? Okay n'urukundo ndaruririmba cyane. Nkunda indirimbo z'urukundo nkunda kuvanga injyana
ntabwo ndirimba injyana imwe cyane, nkunda kuvanga injyana ebyiri ubundi muri make. uvanga iyihe njyana n'iyihe cyangwa mvanga hari iyo bita rap, atari ntarapa cyane ariko nanone ntanahogoza. Noneho hari icyo bita noneho guhogoza utanahogoza cyane nabwo. hari rap no guhogoza. No guhogoza ariko byose bigiye bivanze. iyo waduhaye ni rap rero. Nabahaye rap, ngaho duha ko guhogoza agace gatoya. okay, so iyori yori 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 iyori yori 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 baby so oya bikomeza gutuma nikayagura tondo nifungo wa macho sinkomeza kwivunagura ndicanga kenshi uyu munsi ninjye nawe ndicaga soni siyo my not nafashe mu mutwe baby sayirondi nazo wowe baragusa episode nakinga sinzizi mu mutwe turakina no stop baby turakora no stop no stop. King Love urakoze cyane kuri ako kantu dusogongejeho. Hanyuma rero abahanzi b'iki gihe cyane cyane abahanzi muririmba indirimbo bakunda kwita indirimbo z'isi. Ubwo hari n'izisi, hari nazo bita gospel. Uzo bambwiye ntabwo nigeze numvamo gospel. Rero mu bahanzi baririmba indirimbo twakwiteye indirimbo zo kwisi, hari ibintu bahari byo kuririmba ibishira soni. Gishego byo gushira isoni. Urabivuga iki? Gishego buri njyana y'igishego ntago abanyarwanda nyine hari uko n'abanyarwanda bumva injyana bagahita bavuga ngo ni igishego, ariko hari n'injyana buri bitari igishego. Hari ikintu umuntu abaririmba ariko atagamije kuririmba cya gishego. Nese ko ibintu byo gushira isoni wenda bishobora kuba byangiza urubyiruko n'iki abahanzi babikora wenda bagamije kubona indonke bababwira iki? Nuko bereka ko hari ukuntu babashuka yenda nk'abantu batagamije kubikora, bakaba babatera nyine kugira babikore. Ariko nyine ikintu mbabwira nababwira cyangwa se nabasaba ni ukugabanya ibintu nk'ibyo sibyo, tukaririmba umuziki nyine umuntu wese yishimira. Umuziki wubaka. Hanyuma rero hari ikindi kintu abantu bamenyereye ko umuntu w'umuhanzi kugira ngo ahange neza nuko abacoma amwifata ibintu by'ibiyobyabwenge agira gute no ku myambaro mwambaye inshuro nyinshi babigaragara ko mwambara imyambaro ifite amashusho y'ibitabi. Ese ubundi biterwa n'iki kuba abahanzi bakunda ibintu by'ibiyobyabwenge? Abahanzi hari abahanzi umuhanzi buno ikiyobyabwenge abagira ngo aririmbe neza kandi bura ntago aba ari ukuririmba neza, ariko bura utanakinywa waririmba kandi ukabishobora kuko ufite impano. Biriya nta kintu cyungura uretse kuyobya ubwenge, ugasanga uranafunzwe, ugasanga impano yawe igiye icupira gutyo. Abarundi bakunda kwita ibiyobyabwenge bakunda kubyita ngo ni ibiyayuramutwe. Kuvuga ngo bigira kuyobya ubwonko ese bifasha iki mu buhanzi? Bifasha iki mu buhanzi? Bifasha iki abahanzi kandi twumva ko nyine biyobya ubwonko? Abahanzi benshi nyine hari abahanzi babikora ariko buriya nta kintu byungura, kuko n'ubikoze nyuma bimugiraho ingaruka, kubireka bikamugora. Abyishyiramo kubireka bikanga bikamugora, kandi buri cyiza no kubifatirana nyine ntibigutwara ubwenge ukabireka mbere yo kubikora. Hanyuma rero abajene muri iki gihe bakiye no gukora akantu kabinjiriza bagakirigita ifaranga kugira ngo babashe kugira imibereho myiza. Ese umuziki ushobora gutunga uwukora? Umuziki wagutunga nubwo muri iki gihe ari covid, ariko ntabwo bivuze ko umuziki nta kintu wakwinjiriza. Umuziki wagutunga. Ese wowe watubwiye ko umaze imyaka igera kuri 3 ukora ubuhanzi. Umuziki wawe se waba waratangiye kukwinjiriza amafaranga? Umuziki wanjye icyo nakuyemo umuziki njye nyine amafaranga naguraga mu bintu by'ibitaramo, kuko hari umwaka wageze sinakomeza gukora umuziki nkora ibindi. Noneho nyine ubu ngubu nibwo nyigaruka neza mu muziki. Zo ntabwo uratangira kwinjiriza? Ubu ngubu niho ngitangira umuziki ndi kuwukora n'abakinyamwuga. Ariko ufite icyizere ko wenda wazabigeraho? Mfite icyizere ko nzabigeraho, uzanyinjiriza umuziki. Hanyuma rero muri iki gihe mu Rwanda ntekeza ko wenda no mu bindi bihugu byinshi ku isi ariko babimeze, abantu b'abahanzi bakenera kwiga
ukenera kwiga umuntu akabikora ariko yaranabyize kugira ngo abikore kinyamwuga nk'uko bivuga. Ese waba warabashije gukandagira mu ishuri ry'umuziki? ndi guteganya kujya kwiga. Ikintu cyabiteraga nyine ni ikintu cy'ubushobozi wenda hako nifashaga, ariko ubushobozi nibuboneka nzahita njya kwiga. Rero tukugana ku musozo w'ikiganiro cyacu twagiranaga. Ibibazo ngiye kukubaza bikurikiraho wajya bisubiza utabanje gutekereza cyane, haraba ari uguhitamo. Uhitamo kimwe ubwo bibe birarangiye, sibyo? Hanyuma rero iyo ubyutse ukora iki bwa mbere? Kwinanura, kwambara imyambaro? Iyo mbyutse ndabanza mwinanura. Iyo mbyutse ngenda mpita nanaririmba akantu gatoya, kubera ko ndaranekereza umuziki nanditse wenda ngahita nkasubiramo nkabona gukora ibindi. Iyo wambaye neza uba wambaye ute? Iyo nambaye neza nzyuka n'agasume njya dushe. Iyo nambaye neza nguma nambaye n'agakabutura ko nkunda, n'agakabutura kakadeshira. Ikibazo gikurikiyeho rero uragisubiza yego cyangwa oya. U Rwanda rugizwe n'ibihugu 4 n'umujyi wa Kigali, yego cyangwa oya? U Rwanda rugizwe n'ibihugu 4 n'umujyi wa Kigali, yego cyangwa oya? Iravuba? Yego. Igi n'inkoko habanje iki? Habanje inkoko, njye niko mbyumva. Habanje inkoko kandi inkoko iva mu igi? Njye mba numva ko habanje inkoko, ko inkoko ariyo yariteye bwa mbere, noneho bikabona gukora umwana. Njye niko ntabwo mbyumva. None inkoko yo yavuye he? Menya ari Rurema yireme. King Love rero dukomeje n'ikiganiro cyacu twagira ngo tukubaze ese ni bande waba ushimira bagufasha mu muziki wawe? Mbere na mbere ndashimira ababyeyi banjye, papa na mama, nibo bangejeje kuri iyo ngibi. Nkaba nshimira producer wanjye Chan Pro, mfasha uko ashoboye. Akorera he? Akorera i Muhanga. Yamfasha uko ashoboye umuziki wanjye kugira ngo utere imbere. Nkaba nshimira n'igihugu cyanjye muri rusange kiduha nyine amahoro, nyine tukagenda neza twitonda nta kibazo. Hanyuma ni iki kindi wabwira abadukurikiye kikuri ku mutima? Abadukurikiye icyo nababwira nuko bakore subscribe, bakore share kuri YouTube yanjye King Love Icyamamare Official. Ibihangano byo birahari, nzaba n'ibindi byinshi cyane. Ubu nibwo nyiza mu muziki, ndakeka nzabishobora byose kandi nzabikora, nzabahereza ibintu byinshi cyane. Urakoze rero cyane ku kiganiro twagiranye. Nagira ngo rero buriya hari abantu badukurikiye bashobora gukenera uburyo bakugeraho. Ese umuntu ashatse kugira ngo agufashe mu muziki wawe yakubona ate? Nkoresha imbuga Twitter ni King Love Official. King Love Official kuri Twitter. Kuri Instagram unesa amazina yanjye asanzwe. Amazina yawe asanzwe yasubiremo y'abantu bayumva? Twinigimana Jeremy. Twinigimana Jeremy. Kuri FB, Facebook nkoresha Twinigimana nawe Jeremy Official. Kuri YouTube ni King Love Icyamamare. King Love Icyamamare. Izo ngo za ndirimbo batubwiye umuntu agiye yazisanga? Wazisanga kuri King Love Icyamamare channel yanjye. Nshuti rero bakunzi ba Mfata Ikiganza TV, nahangaha dusoreje n'umutumirwa wacu, umuhanzi wacu watuganiriye byinshi, watugejejeho byinshi akora, tukaba tumwifurije rero gukura akagejuru nkuko bakunda kubivuga, akazatera imbere, agateza imbere, akiteza imbere ku giti cye, ariko agateza imbere n'igihugu cyamubyaye. Murakoze rero, bye bye.